ni nomero ya mbere. Yesu ni nomero ya mbere. Jesus is number one. You number one. Jesus is number one. You number one. Jesus is number one. Vanisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera za gusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo. Komera Imana mashi ayo mashi kwa Yesu turirimbana ino ndirimbo mu izina rya Yesu. Amashi kwa Yesu. Nyuzwe n'ubushuti bwo mu ijuru. Yesu nzo mu kiza ko. Turirimbane. Ngizihirwe mbonye umunezero. Yesu nzo mu kiza ko. Ayo mashi nayo Yesu we. Nyuzwe n'ubushuti bwo mu ijuru. Umukiza ukomeye ngizihirwe mbonye umunezero. Ayo mashina niseguye amaboko yawe Yesu we. Haguruka gato turirimbane mu izina rya Yesu. Haguruka ku maguru yawe abiri turirimbane niseguye. Amaboko yawe Yesu we. Amaboko yawe Yesu singitinya. Yesu z'umukiza ukomeye. Ayo mashina ya Yesu. Nezezwa nuko Yesu anyobora. Sinyiyobe rw'inzira nyuramo. Yesu z'umukiza ukomeye. Nezezwa nuko Yesu anyobora. Yesu z'umukiza ukomeye. Sinyiyoberwa inzira nyuramo. Ayo mashina ya Yesu we. Amaboko yawe Yesu we. Amaboko yawe Yesu singitinya. Ayo mashina yawe. Niseguye. Amaboko yawe Yesu we. Abantu bisunze amaboko ya Yesu tubwiye ngo amena cyane. Umutima wanjye nubagaze. Yesu z'umukiza ukomeye. Ngubwa neza ndi kumwe na Yesu. Yesu z'umukiza ukomeye. Umutima wanjye nubagaze. Yesu z'umukiza ukomeye. Ngubwa neza ndi kumwe na Yesu. Aya mashina ya Yesu we. Niseguye. Amaboko yawe Yesu singitinya. Turagushimiye. Niseguye. Niseguye. Amaboko yawe.
mukiza ukomeye tumwongera amashyi Yesu abamwisunze ntibakorwa n'isoni abamwisunze abagirira neza abamwisunze arabarengera ayo mashyi tuyongere Yesu cyane ariko mwatashye cyangwa muracyahari abakunda Yesu tumukomera amashyi menshi cyane shirama amashyi twumva amashyi shirama amashyi kwa Yesu twumve abantu Yesu yagire neza tumwongera amashyi Achigenda abantu bavutse rimumi baramubaza bati ninde wakoze icyaha arababwira ati nta numwe wakoze icyaha nukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we ayo mashinaye ato bakondo akamukoza ku maso aramubwira ati gisuru wa muwiyuhagiri arahumuka Nawundi wabikoze ni Yesu Nomero ya mbere Yesu ni namba moja Yesu ni namba moja Yesu ni namba moja Oh namba moja Wamumbera mashi Yesu Oh namba moja Jesus is number one You number one Jesus is number one. You number one. Jesus number one. Oh, number one. Jesus number one. Oh, number one. Shira mama shitwombe. Uwa mudi watubyinire Yesu. Nafashijwe n'ukuri. Yageze kwa Lazaro abo bambe yageze kwa Yayiro abo bambe yageze ku kidendezi abo bambe nange yageze wanje abo bambe Yesu ni rudahigwa na wa muhiga ni we wenyine uhindura amateka agahinduka bakabibona bakamenya ko ari wewe nyine uhindura amateka abo Yesu ahindura amateka Yesu ni numero ya mbere Yesu ni numero ya mbere Yesu ni numero ya mbere ah numero ya mbere Yesu ni numero ya mbere ah numero ya mbere Yesu ni numero ya mbere Yesu ni numero ya mbere Yesu ni numero ya mbere Oh numero ya mbere Yesu ni numero ya mbere Oh numero ya mbere Zamuka gakeya Bukomera mashi Yesu wacu ayo mashi Manishim Ereke ibyawe ndibyamunanira Oya Uburwayi bwawe ntibwamunanira Oya Ibigeragezo ufite Yesara binesha Komera Shikama Yesu ni numero ya mbere Erega ibyawe ntibyamunanira Oya Uburwayi bwawe ntibwamunanira Oya Ibigeragezo ufite Yesara binesha Komera Shikama Yesu ni numero ya mbere Ayo mashitu ya mwongere Yesu ni namba moja Namba moja Yesu ni namba moja Namba moja Yesu ni namba moja Oh namba moja Yesu ni namba moja Oh namba moja Jesus is number one You number one Jesus is number one You number one Jesus is number one Oh number one Jesus is
ayo mashye tuyakomere Yesu. Reka munyemerere masaha tugezemo. Ibyima Nicola biradu tangaza nanuwa bimenye uko bi ariko we ari kwicyo nzinu ibyima nishaka ari cyo wiriye uko ariko we ari kwicyo nzinu ibyima nishaka ari cyo wiriye uko Oh,
Amen. Amen.